Nta soni. Kabiri kangahe ubundi ukubita umuntu utazi? Punguza sauti, pombafu. Witwa nde sha? Nitwa Natasha. Ye sha? Aho ngiye ntabwo wakureba. Nta soni. Kabiri kangahe ubundi ukubita umuntu utazi? Ako wandaya ndakubita. Inda se ninde? Ndakubajije ngo- Ubundi njyewe uranzi? Wese We uranzi? sinkuzi man, njye nkwiyame. Ndakubajije ngo- Ziba. Ubu ngubu ubuzima bwo gufata. Umuntu uri umureba ubwo bwenge Etse gato. bwamucikiyeho ngo Agakara nakubajije ngo ugiye, subiza ko mwubajije. Wowe unegeka, wowe urinde wo kumbaza ahantu ngiye se? Ntabwo nsubiza. Ntawe ngusubiza. Ntabwo nsubiza. Urinde wo kumbaza ahantu ngiye. Umva cyatunye, ntabwo ushaka kunsubiza. Ntabwo ushaka kunsubiza hasi, ntabwo ushaka kunsubiza. Kuko n'ibintu biri kugira seriye kandi ndanakuzi. Ndakubajije. Okay, ngaziba rero nkubwire kumva. God have mercy upon us. Wambaye gutya. Birakureba se? Ubu nyine ugiye kwisambanyisha. Ntabwo bikureba. Ugashaka umwabuze akazi mukora. Nabyo birakureba. Bireba nde? Washije kumara iki? Ubundi bakuroze. Akwe ugiye kwashira nyumva. Kumara iki? Kumusura abagiye bose baba bambaye. Nta kibazo. Umusunyi bigende biti. Tuganire. Ku buriri. Birakureba se? Ngo si banje kuryama. Ahangaha yancika. Ubu nyoko ari gukubura, ari guteka, wowe ugiye kurira ngo chéri. Nta soni. Ese birakureba? Mbasha ubu iminsi zimwe no minsi ngiye kukubita nukahetse yose. Umva. Yabasiza ku murongo. Muri abo ngabo ukubita se hari n'umwe wabyaye? Mbasha pete. Nyine hari n'umwe wabyaye muri abo ngabo ukubita? Nako wanda yawe. Inda ni wowe. Mu rugo. Cyangwa inda ibe bene wanyu. Ninde? Ubundi buriya wabona nakwihoreye. Man, ngende. We, nawe wowe. Urasubira ntusubirayo. Naho nsubira. Genda. Njya hehe bundi? Genda. Ndajya iwawe Subira kwa se, nyoko. ndajya. Amabyiwe. Yeko ibi byana by'ibyo byikanaramo n'ibikira. Basubiza ku murongo muri ino minsi. Icyo kintu cy'abakunzi kabisa. Ngo murifashe muratambutse ngo muri couple. Muvuye kusambana, murasambanye, murasambana, murasambana. Umwana kuri aha ngaho. Izina ry'Imana ntabwo muracanga. Esha urinde wabanje disha. Niwe huwa amaso ameze nk'ay'imitunu. Ni imitunu imeze nk'iy'inka, ni inkoko se sha? God have mercy Dakana- upon us. Dore sha. Ko bwese umeze nk'ubwa nyiramuhenere. Mumbwire aho muvuye nkabitutuma. Ese kuvuga cyane umusore, urumva igihe wahereye uvuga? Sha ndavuga cyane kurusha radiyo pe. Biragusa pe, ahubwo urenze na radiyo. Ubwo ngo urandebye ngo ndushaka iki hajya? Radiyo? Kurusha radiyo sha. Wacyanuye ngo ubwize ukuri mbwini ndaya. Ntabwo waza kumpagiraho. Ko sister, uru rucucu muraziranye. Nakubwiye ngo ngiyewe mvuga nka radiyo. Ariko uzi ko uri Ntabwo umusazi nyirusha. mwa. Umva Uzi ko uri cyane. umusazi nyine. Uzi ko uri umusazi sha. Maso nkayo noboga wa gicucu. Asa izuba ryakwakiye uza gutangirana umuhanda. Wowe ryawe uciye se sha? Ryaciye mu kibuno uri ngucya mu mutwe. Amabyiwe. Kabyibuhe nka Kumbe nkayo. Ndakubaza ngo muvuye uwo ukumva nyine warinze. Warinze. Utangiye kurwana sha. Njye ni umupolisi. Utangiye kurwana. Sha, ariko sha, niba uri umusazi wagiye uba muzima sha. Ntabwo ubusazi wa cyana we, umusazi, abasazi baba barenze. Abasazi bahe? Nakuzuzaho ufurumba mfite. Ariko uri muzima sha, wa muhungu. Umva rero, ikahita imaze ukwezi njemo nshaka kuhasukura iby'ubu buraya nkabuvanamo. Ariko uvuye inde? Nkande? Uvuye uhasukura inde? Nkande? Uvuye inde? Ngiye papa n'igitifu. Giti. Ndamwunganiye. Naringize Nako kameze nk'akabuhere waga. Urankubitira iki wa musani? Nabajije ngo urinde winde k'uyu nguyu. Ushinzwe kumenya iki se? Birakureba. Mpamagara irondo rize hano. Bimara iki se? Ngo nyine wowe ushinzwe kumenya iki? Nakubajije ngo weho niyo nguyu mupfana iki, muvuye he? Ushaka kumenya ahantu tuve se ngo udufashe iki? Wa mugabo we cyangwa wa mugore we ware Akora Sisa, mizungu. tuza tuza mbanze nkwereke. Yego, ngwanga yikwege. Ongera Kwega nkwenyoko. ongera unkubite. Kwega nkwenyoko. Nyine Ongera unkubite rimwe nkwereke. Ongera unkozeho icyo kintu rimwe te nkwereke. Mwarinze mwese? Ongera Mwarinze? unkozeho icyo kintu Mwarinze? rimwe. Mwarinze? Rimwe ryonyine te nkwereke. Mwarinze? Yanjye ubivuze ngo mugendere, mugende ngo mugende. Ndashinda n'umugabo mugende wanjye cyane. Utambwiza ukuri mwese ndayikubariza. Tugende, tugende. Soni ngo mwikweze, ubutaha uwo nzaguhambira ngo urongore. Genda mo imbere. Urongora nde wa? Urongora nde se? Urongora nde wa? Arongora ingurube. Ugenda urakinjyagera ubundi iyo usaza uzaguserera mu muhanda. Ndasukura ngo mwikweze ngo naso kate ni nziza kabisa. Ndakomeje akazi kanjye. Wenda njyewe impamvu ngo sifuye ntabwo uri guca ahangaha, ndavuga ati: "Umukobwa ufite nyashi ubu yambaye ikariso koko?" Mbori mama n'ukuntu wiseriye wagira ngo umeze nka papa. Papa nawe ya nta kibazo, papa nawe yanyweye igikoma cyangwa se yanyweye nk'akuma. We. Ndi gusakuza singusaka kumva se ugize ubadanje mwana. Navuze ngo punguza sauti pombafu. Pumbafu wapi? Nitwa Kabaka ngewe, ntabwo ndi pumbafu, yego. Nta zina ryawe nkubajije. Ntacyo, ubwo warumbajije ngo iki? Bite byawe kumagaritse hano? Mpamvu muhagaritse aha ngaha ni uko uri kumva nshaka kubaza ngo uri kujya uri kufasha. Urinde wo kubimbaza? Unsubishijemo ntabwo tugende Kabaka. Nakubwiye ngo nta zina ryanjye ngiye kumenya. Murongeye ubwo ngiye kukuvundavunda, ndagufata nkurongore ku gasozi, ntakuvundavunde ngo ukubite bikurenge. Ushaka mbwa wenda aha mu Kabaka. Hano hose aho ubona hose papa ni umuyobozi. Ya. N'izi boro wambaye mu mutwe papa yazicuruza abishaka. Zicuruza abayobozi. Ajya kumbasirisha ya haba nipunguza sauti pumbafu. Subiramo numve. Afunguza sauti. We. Nta ryari sha? Nibwo nje.